Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe wowe udahwema kubana n'umuco wacu TV hamwe na radiyo televiziyo Nuru ya Mashariki. Turi mu gitondo cyo ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 12 2024 tuje mu makuru aramutse mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru mugezweho nanjye umushakamba Maurice mfatanije na mugenzi wanjye Sentama waramutse ute? Twaramutse neza mushakamba, namwe mwaramutse? Natwe twaramutse amahoro rwose. Amakuru arayazindutse. Amakuru turayazindutse atandukanye, yaba ari Kinshasa, yaba ari yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu birunga, ngo ntibyoroshye. Mu birunga ntibyoroshye, ejo twabikomojeho. Ariko burya ngo hari umuriro n'akariro, Baragurumanaga mu mushakamba, ntabwo byari byoroshye. Reka tubyinjiremo neza rero turebere hamwe izi ngingo. M23 yaba yarasiye mu birunga General Gakwerere bakunze kwita Gihayima wa FDLR. Kisekedi yashimagije ingabo ze za FRDC na SADC imbere y'imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko. Yego. Ibi byabaye ejo mushakamba. Jean Pierre Bemba na Kiliziya Katolika bahanganye bapfa itegeko nshinga. Reka dukomeze rero twinjire muri ya ngingo ya mbere. Ku mirwano ejo yabereye hariya mu birunga, ko yabereye hagati ya ubundi ni muri Nyiragongo, ariko hajya kureba mu ruhande rureba Nyamuragira. Yego. Hariya rero ejo ngira ngo bararwanye, isasu byari isasu twabivuzeho, ariko nanone mushakamba ni hantu hakunze kubera za operasiyo za bucece. Yego. ngira ngo urazibuka zagiye ziba si rimwe si kabiri. Nibwo wigeze umbwira uti inkuba yageze no muri Nyiragongo. Yego. Aha rero ejo byari ibicika cyane. Ejo byari ibicika. General Gakwerere alias Gihayima wa FDLR warusimbutse hariya mu Bambiro. Hariya noneho ngo yaba yasimbutse rwamubonye, yarashwe mushakamba nubwo atavuyemo umwuka, ariko nta wamenya n'ubu ngubu amakuru nakiriye aturuka i Goma. Yego. Ngo message telefone zavuzaga ubuhuha zihamagara mu bitari Goma. Ngo hari umu FDLR ukomeye barashe ngo mutegure tumugeze aho ngaho muhite mumuvura. Ati rwose bamukuyemo, ati mbavu barazimenaguye. Aho ni mu bitaro bya Sebeka. Mu bitaro bya Sebeka hari Goma. Yego. Mushakamba bamujyanye, ahubwo ngo ubuzima bwari bwahagaze hariya, nta wundi barebaga niwe wenyine, ngo niwe mari. Ibi rero binagaragaza imibanire iri hagati ya FDLR na leta ya Kinshasa, by'umwihariko na FRDC. Tutarajya kuri iyi mibanire, yego, ngo abamurituye ni abahungu ba Colonel Nzenze. Abandi ubundi batangiranye izina Intare za Sarambwe. Babita Sarambwe Boys. Sarambwe Boys. Aba rero bakoze operasiyo. Herutse kumubona afite akanyamuneza. Ari kumwe na Gezigenza. N'ubwanwa arabwogoshe, nari namuyobewe rwose. Ameze neza cyane. N'ubwanwa naramurebye nkabona ndamuzi. Amuyoberwa, nza kubona ko ari we. Gashobora kuba yari Kirumba, ariko hariya. Hariya ni Kirumba, ni ejo bundi. Igihe babeshyaga ko bagiye kuhafata bari mu marembo ya Kirumba. Cyane gato ngo bari we bageze i Kanyabayonga kugira ngo babanyomoze. Bagiye abayobozi hafi ya bose, ngira ngo baramubonye ari hamwe na Corneille Nanga na Bertrand Bisimwa. Yego. Aba bahungu rero b'Intare za Basarambwe Boys, yego, bageze gutya bategura operasiyo, bakora kudushoka, bakora ku mbunda, bakora kuri buri kimwe cyose gikenewe. Ubundi bajya gutsibura aba bahungu babicanyi cyangwa aba baterabwoba bo muri FDLR.
cyangwa mushakamba ni agashoka bamukubise mu rubavu. Nabyo birashoboka. Abantu rero aremeza ko imbavu ngo bazimennye rwose. aremeza ko babarishije Noheli nabi kuko bari baramaze kwiba inka bararunze bazigomba kuzarya mu minsi mikuru. Intare za Sarambwe zibageramo zirabashwiragiza zirabakubitagura, ubundi barirukanka barazisiga. Amakuru yizewe akemeza ko abofisiye bane bahise bahasiga ubuzima ako kanya, nubwo tutaramenya amazina yabo, ariko abofisiye bane ba FDLR bahise bahasiga agatwe ako kanya rwose, nta no kuvuga ngo barajyanwa mu bitaro kuvugwa, ahubwo bo byahise birangirira aho ngaho. Ariko ngo igishoboka n'uyu Gihayima nawe ngo ariho atariho mushakamba, kuko ngo arimo arahumekera mu kwaha nk'umuserebanya. Bafite impungenge ko ashobora kuvamo umwuka. Oya, Gihayima ari hagati y'urupfu n'umupfumu ukiriho rwose, n'ubu ntitwatinya kuvuga ngo mu kanya dushobora kumva cyangwa kubona amafoto yanditseho ngo ripu kuri General Gakwerere Gihayima, kuko yagejejwe hariya ibintu bigoye cyane. Ikintu cyitwa imirambo yatundwaga ku buryo kumutandukanya n'imirambo byari bigoye, aho bagiraga bati wenda hari n'abandi batapfuye neza, ariko bageze i Goma basanga bose bapfuye usibye Gihayima. Mushakamba iraswa rya General tuzi ko ari umuntu ukomeye. Yego, ngira ngo uribuka igihe haraswa Mudacumura byaciye igikuba muri FDLR, usanga irajegeye cyane. oya, n'ejo bundi Ruhinda yajegeje FDLR. Ntabwo ari we wenyine, hari n'abandi. Urabona bagiye baraswa abo bose, none n'uyu nguyu yagezweho Mushakamba. Hari na koroneri wafashwe ejo bundi. Mushakamba ibi ngibi biratanga ubutumwa kuri FDLR. Icyo bigaragaza ni uko bene ubutaka baraje baratashye, ibisambo byari byaragiye birukana bene ubutaka n'ibihunge hakiri kare, kuko tageti n'ibyo bisambo. Yego, iyo wambaye umwenda utari uwawe, yego, witiza igihe runaka, ariko cyagera nyirawo akaza. ni umuringa. Nibarekure rero, nibareke nyir'umuringa yaje ngo harya ugira ute, nyine utega ukuboko bakawutwara, nyirawo akawufata. Yego. Ahangaha rero Bwana Sentama ngo ntabwo ari aba gusa, hari abarundi bagera mu 105 bumvisha intare zitontoma, bakizwa n'amaguru ngo iyi ntambara si iyacu. Noneho baba barimo kwambuka bageze hafi y'agatumba bageze kure, bakwigendeye bati iyi si iyacu mureke duhunge. Mayima ya PSRS zari hafi aho zo baritaguye. Yego, usibye kuba inkuru barira nta kindi. Yego. Umurundi yageraga atahasa haca umugabo. Mushakamba buriya njye nabonye ziriya ntare atari zo gukinishwa. Nawe tekereza ibintu zikorera abaciko bagatega moto bakiruka. Reba intare nguhaye, nk'aba baguteye Mushakamba ngira ngo wapfa mbere y'uko bakurasa. Noneho ni intarekazi. Ni intarekazi. Izi ngizi aba ari inkazi kurenga izindi, ngira ngo urabona ufite bemeza ko intare y'ingore n'ubundi aba ari inkazi kurusha intare y'ingabo. urabona uwo wambaye ingofero ya songa mbere ukuntu areba. Ndamureba rwose. Naba na mugenzi we aramwenyura, ariko uyu we nta mikino. Uyu ufite umubyibuho uruta uwanjye. Kandi urabona ko bari mu ishyamba rwagati. Mu ishyamba rwose. Aba ngaba rero bageze iwabo, mureke abigize abantuza bahobagizwe. Nibyo. Twakomeza? Yego, twakomeza nta kibazo rwose. Sekedi rero ejo yahuye n'inteko ishinga amategeko imitwe yombi. Anyibutsa hahandi yavuze yiyamamaza ngo nzasaba imitwe yombi nyemerere gutera u Rwanda. Nizere ko yabisabye.
agitorwa ngo azahita abahuza. Rero ejo yarahuye nayo, yaganiriye nayo, ikigaragara hari ibyo yavuze ku Rwanda. Yego, hari ibintu mushakamba, nubwo abantu barimo baribaza bakabihuza n'iriya tariki 15, ndetse noneho hazavugwa iki niba avuga ibi ngibi, ku buryo batatinya no kuba bavuga bati iyi gahunda ishobora kuburizwamo, ugasanga yiburijemo kubera ibi ngibi avuga. ariko njya avuga ko bishobora kuzarangira atagiyeyo. Reka twumve yavuze iki, yatangaje iki, ni iki yatangarije imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko, noneho tubyumve tubihuze n'iriya gahunda iri imbere. Ntabwo ari kera mushakamba, 15 hasigaye, turabara iminsi 2 gusa, undi ukurikiyeho itariki ikaba igeze. Yego, yego, mu byo yatangaje Bwana Sentama, yego, ntiyaretse gushyira u Rwanda mu magambo. yego, uyu mugabo yibasiye u Rwanda ngo umushotora hamwe na M23. Ijambo riragira riti nubwo tumaze kugera ku byinshi mu nzego zitandukanye, ikibazo cy'umutekano kiracyari ingutu ikomeye kuri twe. Igihugu cyacu gihanganye n'imitwe y'inyeshyamba imaze igihe, muri iyo harimo ubushotoranyi bw'ingabo z'u Rwanda na M23 babangamiye umutekano, iterambere ry'igihugu n'imibereho y'abaturage. Abanzi b'igihugu bakomeje gufata ibice bya teritwari ya Masisi, Rucuru, Nyiragongo, Rubero na Warikare y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Avuga ko ibi byatumye abaturage hafi 7,000,000 bava mu byabo. Kisekedi yashimiye Lorenzo ku muhate we akomeje gukora nk'umuhuza kugira ngo amahoro aboneke. Kisekedi yakomeje agira ati amavugurura yo gushyira imbaraga mu gisirikare ubwo yagezeho gushimira ingabo ze byatangiye umwaka ushize kandi bikomeje no muri uyu mwaka, bizatuma ingabo zacu zitanga umusaruro ku rubuga. Nizeye neza ko iyi nzira izagarura amahoro asesuye no kurengera ubusugire bw'igihugu cyacu. Kisekedi rero ntiyakwemye no kuvuga ko ngo ingabo ze yazishimiye, ashimira n'ingabo z'ibihugu bimufasha, za SADC, Barundi n'abandi. Arangije ati zasubije inyuma M23. Ya magambo Bwana Sentama twebwe tubona ku mbuga nkoranyambaga, ba Micombero n'abandi bandika, tukayagira imikino, tukayaseka tuti bari mu byo batazi, barimo bitera akanyabugabo, Kinshasa afatwa nk'ukuri cyane rwose. Urumva ko niba yemezwa n'umukuru w'igihugu, ni kuvuga babifata nk'ukuri, kandi bo ngira ngo ejo twarabibonye, baba bishakira raporo kugira ngo ni ibisobanuro by'amafaranga bahabwa, noneho bigaragare ko ayo mafaranga adapfa ubusa. naho ubundi ugiye kureba mu by'ukuri nta hantu bigeze bigarurira, ahubwo barahatakaje. Ngira ngo n'ejo bashubijwe inyuma ku buryo bugaragara, ku buryo na Ruhofu bari bafite igice, ariko nacyo baracyambuwe, barirutsa baragenda. Wasanga umugabo witwa Chiko yarateze moto agahamagara sebuja ati dore bundi kuri moto ngeze naho imodoka zitagenda. Ata hose hari M23 none ubundi ahari. Ari byo igisobanuro cya generali kugenda kuri moto. Wasanga aribyo yitwaje rwose. Birashoboka. Ikindi Bwana Sentama ejo za ndege za modoka wavugaga yarashwe. Yego. Ntabwo yari yonyine. Yego. Zari imodoka ebyiri z'amakamyo zirimo abasirikare. Yego. Bari kumwe, imbere hari ziherekejwe cyangwa ziyobowe na jipe ebyiri. Yego. Zirimo buri imwe irimo umusirikare ufite ipeti rya kapiteni wa FARDC. Nagize ngo ni koroneri, abakoroneri bari basuwe cyane hariya mushaka. Barashize ubu hagezweho abakapiteni. Mu minsi ine hapfuye abakoroneri 15.
ubu nta bakoroneri bagifite bahagezweho abakapiteni. Izo rero zaraturikijwe, izo ntuza, izo pikapu yego zaraturikijwe, nta nuko bari inkuru wabonetse warokotse. yego imwe mu makamyo ngo yari yasigaye hafi ya Butembo, indi barayizana. Iyo bazanye, iyo yarashweho byoroheje, ntabwo yaturikijwe, bivuze ko muri abo ngabo abenshi bazaba ibimuga. yego ariko nyine baraturikijwe ku buryo bukomeye ku munsi w'ejo, ku buryo rwose Tshisekedi izi raporo aramutse akurikiranye akareka kwakira ibyo Chiko muhaye byose, hazashya umuriro wazaka hagati ye n'abari abasirikare be. Nubwo numvishe ngo Kabundi niyorohewe, abapfushije bose bari kujya bareba Kabundi bakumva bamurasa, kubw'iyo mpamvu ngo abayeho mu bwihisho. ariko umugabo Kabundi afite ingoma mbi irarura cyane, umugani wa ya filime ngo ingoma irarura. kuko Kabundi buriya ngo yari mu nyongezo, haya ni mu nyongezo, haya ni mu nyongezo, ngo agomba gusobanura. ariko buriya ngo barongeye baramugerageza, baravuga bati reka tumugerageze bwa nyuma turebe, naho ubundi nyuma hariya bashobora kumufatira ibyemezo bikaze. yego. ubu se Tshisekedi kwamburwa nyuma y'ibice yari yarambuwe, kwamburwa Kase, hakamburwa Matemba, akamburwa Ruwofu, ndetse na Nuza bayirimo na Libongo bagezemo, nibyo yita kwihagararaho bagasubiza inyuma umwanzi. biriya ikimenyetso cyabyo mbona ni ukwihagararaho nyine, ngo erega buriya nawe nubwo tuvuga ko abavuga biriya agira ate, nubwo ari umuyobozi mukuru ariko bamerewe nabi, hari ababimubaza, hari abamwishyuza, hari abashaka ko intambara ikomeza, yego, bitewe n'ibyo bayikuramo, bitewe n'ibyo bayikuramo bagashaka ko intambara ikomeza. abo rero bamuhindukirana mu gihe yaramuka avuze ko batsinzwe, kandi bo kugira ngo bakomeze barwane bisaba ko bagaragaza ko barimo gutsinda. yego. ibi rero hari n'ikintu bikorera, ubona nahoze mvuga ngo ari mu ngamba ebyiri. hari urugamba rwa niba ingamba ijambo ingamba rifata ubwinshi, arimo ararwana habiri, arimo ararwana ku hariya Rubero Masisi, igice cy'uburasirazuba, ariko nanone arimo ararwana n'ibitekerezo by'abakongomani kugira ngo bamushyigikire itegeko nshinga rihinduke, ku buryo ntagitinya no kubabwira ati nimunyemerere itegeko nshinga rihinduke, ubundi ndwane n'u Rwanda dutsinde. n'ubundi ariko niko yavuze, uko agenda avuga. ibi rero icyo bisobanuye ni iki? icyo bisobanuye, akora biriya avuga ko batsinda kugira ngo bariya abantu asaba ko bamutora, niharamuka habaye referandumu itegeko nshinga kugira ngo batore bemera ko rihindurwa. ejo nabonye batangiye kugenda bashyiraho n'imibare mushakamba y'amajwi bamaze kubona yemera ko rihinduka. niba ngo ari 118,000, niba ari ibintu nk'ibyo. noneho kuvuga ko batsinze kugira ngo bamwemere, bityo nawe abemeze ko akwiriye gutorwa noneho kugira ngo akomeze atsinde. ariko ubirebye mu by'ukuri n'ingabo ntizigishaka kurwana, n'ingabo ntizigishaka kurwana. wabonye ubuhamya, warabubonye ejo. ariko ngo akarere kazagarurwa n'umutekano, uzagarurwa n'intambara, arabivuga. ariko mushakamba, ngira ngo hari umuntu w'inararibonye wigeze kumubwira ati ntabwo azi intambara. ibyo byo ntayazi. azayimbaze mubwire intambara kuko njye narayibonye. ariko nanone uribaza,
yego. iyi ntambara avuga ubundi azaba agiye kumara iki murangora niba ashyize imbere intambara? ni ukujijisha, arimo kujijisha. ni diporomasi niko ikora, yerekane ko yemeye ibiganiro, arimo aganira, afite ubwo bushake, kandi mu by'ukuri ugiye gusesengura ntabwo afite noneho ahubwo ababireba, amahanga abireba, abone ko yananijwe n'uwo baganira. ikindi bishobora gusa na bya bindi Mutamba yakoze ari mu nzenze, yego, aho yavuze ko yavuze amagambo mabi ku Rwanda kugira ngo u Rwanda rureke kujya muri Angola, noneho bavuge bati ngo abariya noneho banze ibiganiro. wasanga na Kisekedi ari kuvuga ati reka mvuga y'ubushotoranyi, u Rwanda kuri 15 ntiruzaze muri Angola, cyane ko habura iminsi 3, ubundi turebe tubone icyo twitwaza. ubundi nicyo ni ugushaka impamvu, ni gushaka impamvu, abarwanira gushaka impamvu, ariko nanone kuyigeraho biragoye. Mushakamba umuntu yakwihandagaza ati nzavanaho kanaka, ubundi ibiganiro byagombye gutangirira aho ngaho. ibiganiro byagombye gutangirira ku magambo nk'ariya ya Muyaya, ibiganiro byagombye gutangirira ku magambo nk'aya ngaya Kisekedi yitangarije umukuru w'igihugu. kandi uzi ko imbyino nyir'urugo ateye niyo wikiriye. yego, ntabwo bitunguranye rero kubona Kisekedi kubona Muyaya avuga ariya magambo, kuko burya abatwaye icumu rya shebuja, yego, abatwaye icumu rya shebuja nubwo yiyongereraho n'agakeregeshwa ke, ariko ubundi biriya ni ukugira ngo Kisekedi amwumve neza. ngira ngo warabibonye, ugenda ubibona henshi. umukongomani ugize amahirwe yo kugira aho afata ijambo mu ruhame, ntavuge u Rwanda nabi, ntabavuze, bamufata ntatabuze. ngira ngo wabonye uko batangarira Karidinale, ajya ahimba inaha ngaha aduha amasomo, ariko iyo ari i Rwanda ntaruvuga, baraceceka. ko n'ubundi ntajya aruvuga nabi no muri Kongo. urumva rero kuri bo umukongomani ubonye uburyo bwo kuvuga, iyo yaba ari n'inama y'ubuhinzi, niyo yaba ari n'inama y'ikindi kintu kitarebana n'umutekano, aba agomba kurega u Rwanda kuri bo. ahubwo uranyibukije ngo mu byo Kisekedi yavuze nanone, yego, yanavuze ngo nabonye bitambuka sinabirebye neza, ariko nakuyemo ko ngo ariko yavuze ngo ibice mu 23 control biri guturwa n'abanyarwanda. ngo bavuye mu Rwanda. niba abona impunzi zitahuka akavuga ngo ni abanyarwanda, ntumbaze. Mushakamba kugira ngo mu bihe byashize wigeze kubona batumiza, ariko byari bitewe n'igitutu cy'amahanga, yego, batumiza Bitakwira kwisobanura, uretse ko nabyo byari ukwiyerura. yego, kuvuga ngo ubutaka bwabohowe na M23 no gutuzwa abanyarwanda bavuye mu Rwanda, ariya magambo ntahataniye namwe ya Bitakwira. yego, urumva umwenegihugu wahavuye ahunze intambara, arabishyira mu mutwe avuga ati abanyarwanda banuriye mu butaka. ku wundi nta nubwo bamwemera nk'umunyakongomani nubwo afite ibyangombwa. oya, ndavuga uvuga wowe n'uriya wahunze. yego, ariko njyewe ndavuga uwahunze iyi ntambara iyi ngiyi yo kuva 2021. icyo gihe mu mutwe azahora yumva ko umunyarwanda ari mubi, ari umuntu umutwarira ubutaka, ari umuntu ugira ati, biturutse kuri ya magambo yavuzwe n'umukuru w'igihugu. ugasanga rero ririya ni icengezamatwara ryo kwangisha abanyarwanda
ubu ni mvuga abanyarwanda ibyo uze kumva ko uze kumenya gutandukanya u Rwanda nk'igihugu gituwe n'umunyarwanda, kuko umunyarwanda ari no hirya y'imbibi z'igihugu, kuko umunyarwanda ni wa muntu ufite n'umuco uranga umuntu runaka, kandi abantu bashobora kuwuhuriraho kabone niyo bataba basangiye ubwenegihugu. icyo nshaka kuvuga, ushobora kuba umunyarwanda ariko ujye ukareba nko muri Uganda habamo ubwoko bita Banyarwanda. Yego. Abo bantu iyo barebye usanga umuco ni nk'uw'Abanyarwanda bo mu Rwanda. Kongo nayo ni uko, bitewe nyine n'amateka yo muri ibi bihugu by'ibiyaga bigari. Ibyo bintu nkubwiye biriho. Yego. Noneho bazishyiramo umuntu witwa umunyarwanda wese, bitewe n'ariya magambo Tshisekedi aba yababwiye. Biriya rero ni icengezamatwara, ntaho bitangiye na ngengabitekerezo mbi. N'ubundi byose ntibitakwira ubikora. Ntabwo ari bitakwira gusa, ubwo njye namugereranije na leta ibyo avuga, ndeba n'ibingibi Tshisekedi yavuze ejo mu nteko. Kandi ikibabaje, abantu abwira ni abantu bize bazi ubwenge, barimo ba porofeseri hariya, ariko nabo abashyira mu gaciro ni bake. Yego. Byiza cyane, ngira ngo iyi ngingo uyisobanuyeho birambuye ku buryo twanayivaho tukajya ku ngingo isoza. Reka tugane ku ngingo isoza. Jean Pierre Bemba, bombori hagati ya Jean Pierre Bemba na Kiliziya Gatolika. Jean Pierre Bemba rero ejo bundi aganira n'umunyamakuru wa Top Congo FM, yego, yagize icyo avuga ijambo ati ngo abanyapolitike mu makanzu. Yego. Ijambo abanyapolitike mu makanzu birumvikana ba bandi banenga abasenyeri n'abapadiri ba Kiliziya Gatolika badatinya kunenga imikorere ya leta, by'umwihariko ku itegeko nshinga, ishaka guhindura itegeko nshinga. Abasenyeri batandukanye bagiye babivuga. Yego. Byarangiye bibaye nk'aho ari bo yabwiraga, ubundi intambara irarota. Yego. Yabitangaje ku itariki 4 Jean Pierre Bemba, arangije aravuga ati abanyapolitike mu makanzu bashaka kwitambika uyu mushinga aganisha ku bashumba ba Kiliziya Gatolika bari bamaze iminsi bawamagana. Tariki ya 5 z'ukwa 12, umunyamabanga mukuru w'inama y'Episkopi Gatolika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Musenyeri Donatien Chole, yamaganye Minisitiri Bemba agaragaza ko amagambo yavugiye kuri iyi radiyo agamije gushoza intambara kuri Kiliziya Gatolika. Musenyeri yagize ati tubona nta bupfura buri mu kuvuga ngo abanyapolitike mu makanzu. Tubona ko aya magambo yavugiwe mu itangazamakuru yibasira Kiliziya Gatolika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi agaragaza umugambi ifitiwe wo kuyirwanya. Bwana Sentama, ngira ngo Kiliziya Gatolika irazira kuvuga ukuri ku bihari, kuko ikeneye ko abanyapolitike bakora ibiha umutekano abaturage, bigabanya mbutiyaje. Narumvishe ngo kuva muri karitsiye imwe Kinshasa ujya mu yindi, cyangwa ujya ku kibuga cy'indege birangana no kuva guhaguruka ku kibuga cy'indege ukagera muri Amerika. Na Kongo nibyo byoroshye kubera mbutiyaje. Abanyapolitike bihaye Imana bakeneye ko ubwicanyi buhagarara, bakeneye ko abaturage bishyira bakizana. Rero kuvuga ibi byose bavuga bati ntabwo igihugu kigomba kurazwa inshinga no guhindura itegeko nshinga, ahubwo kigomba kurazwa inshinga no gutekanisha abaturage, kubaha ibyo kurya, kubaha ibikorwa by'iterambere. None umuriro watse. Nibyo mushakamba, buriya ingendo hariya ni ikibazo, kuko hari cyangwa warabibonye ni ibibazo byinshi. Hari aho ku kibuga cy'indege indege zishobora kujya gutya ntizongere kugwa bitewe n'uko nta matara ahari, ikizima, usanga ibyo byabaye. Noneho
mu bihe by'imvura ugasanga ni imyuzure bitewe n'uko nta miferege iyobora amazi, ndavuga amazi y'imvura atemba, ugasanga noneho nibyo wabonye aho usanga n'imodoka zarengewe n'imyuzure rushakamba. ngo nibyo mbonye. Yego. ubwo Gisekedi yinjiraga muri mu nteko, ariko twongeraho ko nawe bijya bimubaho, ugasanga yahuye na ambuteyaje, nawe bigomba kumubaho, ariko ibyo akavamo agahagarara akamara nk'amasaha ahagaze. ni akantu kameze nk'ishyano ryacitse ejo. Yego. Gisekedi ubwo yinjiraga mu nteko, aho kugira haririmbwe indirimbo y'igihugu haririmbwe iya UDPS. hari mu kongomani uramutse abimbwira, kandi rero aya magambo abimbwiyemo. ubwo rero niba inteko yarabaye iya UDPS ntumbaze. kandi rero amagambo abimbwiyemo nasetse nihiritse. yashyizeho agafoto baririmba indirimbo ya UDPS, noneho yandika ati aujourd'hui dans l'Assemblée nationale, uyu munsi hari ejo, ariko abimpaye mu gitondo. Yego. on chante l'hymne de l'UDPS à la place de l'hymne national du pays. mu nteko baririmba indirimbo ya UDPS aho kuririmba indirimbo y'igihugu. ni ukuvuga ngo iya UDPS yasimbuye igihugu. ati sase kereta, iki ni ikihe gihugu kuko ni igihugu cye. meme Vital Kamerhe seme debu, ati na Vital Kamerhe perezida w'inteko ishinga amategeko kandi no mu Rwanda shyaka wa UDPS. ati c'est vrai ridicule, ati biteye isoni. parti etat changement de constitution, ngo ishyaka riyoboye ubutegetsi guhindura itegeko nshinga. iki gihugu rwose kiyobowe nabi bishoboka. ibintu ntibizoroha. ntabwo byoroshye mushakamba. none se niba batarikiririmba indirimbo y'igihugu ahubwo baririmba iy'ishyaka, yego, ubwo ishyaka nyine niryo riyoboye, kandi bigaca kuri televiziyo y'igihugu. yego. bikanyura ahantu hose. reka tugane ku musozo mushakamba. rero wavuga bya Kisekedi na UDPS ni nk'amwe y'inzuki, ubuki ntibwaribwa. reka tugane ku musozo, unyemerere tugane ku musozo. twibutse abari badukurikiye ingingo tuganiriyeho. M23 yarasiye mu birunga General Gakwerere alias Gihayima wa FDLR, akaba arimo avurirwa i Goma ku bitaro byitwa CBK. yashimagije ingabo za SADC imbere y'imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko, imbere n'abasenateri. Jean Pierre Bemba reka bahaye bapfa itegeko nshinga. ndagushimiye, nshimiye abari badukurikiye bose. abashya mbasabe bakande subscribe, ikandwa rimwe gusa, kandi bose mbasabe bose abadukurikira bakande kuri share kugira ngo amakuru yacu bayasangize inshuti zabo, banakande no kuri like, noneho banatwandikire babinyujije muri comments, badushyikirize ibitekerezo byabo. bakoze rero, umunsi mwiza, muhahe muronke. yari Sentama Mushakamba, mikoro yawe. urakoze cyane bwana Sentama, ugire umunsi mwiza, ndetse n'abadukurikiye namwe mwese umunsi mwiza n'ibihe byiza, umunsi w'umugisha kandi w'umunezero aho muri hose.